Ya njye Gade nongeye nigarukiye, ndagira ngo twongere dutangire na aka gafilime, ndetse kandi nimwinjire vuba, agafilime katangiye, ndetse kandi umuntu uri buze kuza gukikwa sindi buze gusubira inyuma. Dutangiriye hagati mu ishyamba mu rubura, ndetse kandi wagira ngo burije, burije cyane, ndetse kandi ni urubura, ni ijoro riteye ubwoba. Gusa ntituramenya, gusa muraza kuza gusobanukirwa kuba turi kuvugana kano kanya ku bayikurikiye. Ni ijoro rifite ikirere kibi, ijoro rifite ikirere kibi, ndakurahiye. Dutangiranye umukobwa, ndetse yari afite agasitimu ndetse n'itoroshi arimo kumurika, ndetse umukobwa yoroshe igitambaro mu mutwe, asa nkaho ari kwiyoberanya kugira ngo batajya. Muri ako kanya hari uwayisuza ahita amufata, ibitabo bitangira kubumburwa, ibitabo birabumburwa, wagira ngo ari imihango barimo. Ibitabo byakomeje kubumburwa, bimeze gute? Muraza kuza gusobanukirwa. Ndagira ngo mukomeze munkurikirane gatanu kuri gatanu. Barakwereka umukobwa yahise avayo yambaye ibirenge, ava yameze uko nguko. Muri make ntituramenya gusa ikintu arimo gukora ahangaha, wagira ngo ni ahantu mu muvumo, ubuvumo. Dore amazi, dore amazi, ndetse dore ukuntu ikirere cyahise gihinduka bitewe n'imihango bari barimo gukorera aha hantu. Bisa nkaho ari.